best friend w'umukobwa ugira ni current situation cyane hano wigeze ugira na mbere njewe nshana mu best friend w'umukobwa nigeze ngira kabisa mu mateka yanjye ko nta wagusabye relationship si cyangwa nuko we wabonye bitavamo iyo turi kumwe ni sazi to let you go muciye urwaho nakujyana mu rugo ndagukumbura sinakubona umutuzo nawo nkawubura fata unjyana utansiga ku nzira motions yari yiharaje gukoresha aba artists wowe gukubise ofa wayemera se ofa yo gukorana n'aba artists mugakorana kuri biriya byangwe bye n'imfaransa Zabu mkwanda uti? Uri muri baba navuga yuko abastari aribo bazana amastile cyangwa stile muzibona ku bantu bakora fashion. Ngiye nago stile ngiye nambara ibintu byose nshaka bakabisa no kuvuga ngo niyo nambaye umufuka ngabona urambere mita ni muvingira. The choice live. Kabaju, kombona nta morale. Morale. Urayifite? Uri kubaza uri niwo nge morale ndayifite mu urayifite kabisa umeze neza uriya se urabona bimeze bite uriya ntajyango bamuteye indobo indobo babaje shenge usore bikigesha mu yananira neza none waje kugirira gahinda kuri television depression wayizanye kuri tv wowe rasoni niko bre none boss wagukoreye intebe zo kwegama we yakoshe yarakukishe urumva uri guhita usi umvise mvuka mbere urakoresheje ngo yahagaze we yahagaze neza neza urasa neza bro thank you man iki cyangwa ni akazi kose kabisa subisi ko mba ndi legit njye mwana sha cyakoze ni ibintu bya ubundi mbona nzasarara mukubwira ko wambaye neza ubona nzabisararira mo kabisa kimaze kubona pi nanzo kama yemera makabutura bya tari njyewe rero njyewe kubera ko nibo byibuka neza mu minsi ishize harukuntu nari mpare kwambara ibipantaro binini cyane kabisa ku buryo nambaraga nk'ipantaro kabisa ifite nk'ikibuno nyine nka hano inyuma hakwirwamo ikibuno cya mama urumva ariko urumva ubu ngubu nyine sigaye numva ndi muri vibe nyine yo kwiyambarira utuntu tw'udukabutura tumaye amahoro nkaba nyine nanone ariyo sitira nyine ndiko muri iminsi ndiyende gukunda kwambara amakabutura tu. Fresh kabisa. Urebye se hari impamvu byihisha inyuma cyangwa aravuze utureka mbahindurira. Na impamvu byihisha inyuma nuko njyewe numva ko nuko igihe kigera umuntu akaririmba amapiano akaririmba ibiki ugomba kugera igihe nyine ukanagura n'icyangwe pana guhora mu makoti mu bisi yakaza kabisa usakunda ukuntu nyine tu. Uri muri baba navuga yuko abastari aribo bazana amastile cyangwa stile muzibona ku bantu bakora fashion ngiye nago stile ngiye nambara ibintu byose nshaka bakabisa no kuvuga ngo niyo nambaye umufuka ngabona urambere mita ni muvingira ntabwo uje uvuga ngo reka ndebe kiriya cyangwa uriya muga yacyambaye nayo gitemo urumva hari n'igihe nyibona tu urumva nta muntu utaba inspired cyangwa ngo bigende gute ariko big time nyine ngiye akenshi nkunda kwambara ibintu nge natekereje cyangwa nyine mu designer wanjye yatekereje big time kabisa ninde mukorana kuri designers design akenshi nkunda gukorana na Youngs miss shize witwa motions yari yiharaje gukoresha aba artists wowe gukubise ofa wayemera se ofa yo gukorana n'aba artists mugakorana kuri biriya byangwe bye n'imfaransa Zabu mkwanda uti? Nago nakambara mkwanda uti mani. Kare. Hapi na shahonga nago zarja. Nago zarja? Kareka nago. Uru mfa njewe, nga moze si, uru mfa. Aba fite brand nyinshi z'imyenda afite nama collection menshi y'imyenda afite. So rero ndumva hari izo ashobora kumbwira ngo dukorane nkabyemera hari n'izo ashobora kumbwira ngo dukorane simbyemere bitewe nuko wenda nawe mbona atari ibintu by'abantu bari straight tu abandi batari straight nta kintu mwavugana ndavuze hari ibintu yanyambika ngiye ku giti cyanjye njyewe simbyambare tu kubera ko ubona atari iby'abajama bari straight ubona atari iby'abajama nyine bari serie tu ko nabivuga tu ni ukuvuga ngo wowe guha ibyo ubona wakwambara nk'umuntu w'umugabo
kambwiye ati kicyangwe wacyambara nta kibazo nge na twabikurikirana ariko atangiye gushaka kugwa kunzanisha mabere kwandika mu konda uti ukazana ibere nako mwabyumva kimwe kunzanisha ariko nibyo mana nge naje kubona ufet barabatipe ashobora kuba ari n'ubundi buryo bakoresha bwo kwereka abantu ko ari ibyo bintu bisanzwe wenda nk'umuntu akaba yabyambara nk'umustari wakabona ari kwereka abantu cyangwa ariko atazi indi maje arimo kudushyiramo of course yeah kubera ko ubundi gihe ntekereza ko nk'umusani iyo ugiye gukorana n'umuntu ntabwo ukorana nawe kubera ko agiye kuguha amafaranga ugomba no kumenya na purpose afite cyangwa reason iri behind ibyo bintu ashaka gukora urumva rero hari ukuntu abantu bashidukira amafaranga ugasanga mugiye mu biboro urabikoze utangiye ni nabyo ukabona bivuyemo n'amabeef man kandi iyo uri gukora ibintu nyine siko kandi n'ikindi ntekereza ko buri uri umuntu w'umugabo ugatangira kwambara ibintu bya konda uti nkabona wambaye nyine ngo urumva nyine hari ukuntu nyine biba bidasafureshi tu ngayo nguko kamari afite track nshyashya yakoranye na Kenny Soul yitwa Besto I think ko twabanza tukayireba si byo mu noneho ibindi byose tukaza kubivuga tumaze kuyireba production ni ya Element production ni Element noneho video ni ya Faizo Alright. Brand new ladies and gentlemen, kuri Siwa TV, The Choice Life, Besto Okama featuring Kenny Soul. Lovely song, ladies and gentlemen, yitwa Besto Okama featuring Kenny Soul, kuri Siwa TV, nizere kwa yabaryoheye cyane, it's a brand new song, and it's trending, of course. Kudo shapo Okama. You guys did a great job, man. Yes, sir. Thank that you. That was amazing. Yeah, man. Mwakoze akazi keza kabisa. And niba wakurikiye DJ Mu, story se urayumva icyo baba bamuvugaho Besto icyerekezo kigana. Numvinge numvisha sa nkaho ntago nyirajya mu bestone harano nyina tari maragera okama mushoneshe neza ahantu kuvuga ngo rero behind the story indirimbo urumva ikintu cya mbere namaze kwanaliza njyewe naje gusanga ko iyo umuntu iyo ufite umu best friend w'umukobwa tu cyangwa ufite umu best friend w'iniga ariko nyine biri kuri ya levo nyine yo hejuru tu urumva hari igihe bitangira naribi mucirenga akaza kukubwira n'ubuniga bwa muterese nawe ukamubwira ibyana muri iyi minsi uri kwemera ariko hari igihe birangira n'ubundi izo stories zose birangira zihuriye kuri story imwe yuko umwe muri mwe bwiyamaze gutangira nyine kugwamo kwa kundi yatangiye gukunda Besto so urumva bro story y'indirimbo twa twishyize mu kimbo cy'umuntu wakunze Besto ariko nakundi kuntu ayimubwira mu buretse nyine mu ndirimbo tu kuko urumva turaririmba muri pre-chorus iyo turi kumwe ni sazi to let you go muciye urwaho nakujyana mu rugo ndagukumbura sinakubona umutuzo nawo nkawubura fata unjyana utansiga ku nzira oh no iyo mba mfite ubushobozi nari kugukundana n'ibyanjye byose ubushobozi tuba turi kuvuga nyine ntabwo ari ibiceri cyangwa iki yamahirwe nyine yo kuba byakwemera tu ko wamukundana n'ibyawe byose yee ko wamukundana wakabyemera ko igihe cyose hari igihe ushobora gusanga wenda umuntu nawe agufata nk'umu Besto we arashatse kubigira ibindi bintu kandi we nyine ari ubu Besto nta kindi kibiri inyuma tu ufite best friend wowe njyewe nta mu best friend ngira afite aba best friends b'amaniga b'amashumizi yanjye ariko ntabwo nshya nta mu best friend w'umukobwa ngira kabisa nta best friend w'umukobwa ugira ni current situation cyane nta n'uwo wigeze ugira na mbere njyewe nshya nta mu best friend w'umukobwa nigeze ngira kabisa mu mateka yanjye ko nta wagusabye relationships cyangwa nuko we wabonye bitavamo kugira mu best friend oya urumva kugira mu best friend w'umukobwa ndabona ari ikintu ushaka kuvuga nyine ntabwo biba bitandukaniye no kugira girlfriend so buri muntu wese ufite best friend niba ari umutipe akaba afite best friend w'umukobwa nyuma yo kajya batubeshya ko ari aba best we ntabwo ubizi ariko ngiye muri iyi ndirimbo kubera ko yaba Okama cyangwa Kenny Soul n'abantu bagira vibe za danje muba mumeze gute kuri set iyo mwakoranye nk'indirimbo biba bimeze bite rero kuri set iyo twakoranye indirimbo n'ubundi tuba tiza vibe ziri crazy mbese tuba nyine dufite ishyaka ryo gukora ibyo turimo even iyo turi muri studio
very same situation tugerageza nyine kumenya ngashura ko umuntu wese uraho ngako akabaje nyine kugira ngo ibintu byacu bigende neza kandi twese bikabidufitiye akamaro rero tumeka ngashura ko umuntu uraho anga uraho ngaho waje mu kazi kacu tari buze kuvuga ataba batipe bari yemera cyangwa ibiki nyine tumeka ngashura ko afite good vibe kuko iyo umuntu agiye gukora mu kazi kawe cyane cyane nko muri video ni ibintu bisaba kujyamo nyine umuntu wamuhaye good vibe nyine ariko kwiyumvamo kugira ngo nyine muze gukorana nyine ibintu bimatchinge tu azi kumva ari na comfortable yo kuba yakora nyine cyakora so rero iyo turi kuri set kabisa vibes baziri hejuru byatari uzatu joining rimwe nzakurabura kabisa kandi mu muri 2025 twara no no murateganya gukubita makande tuzari na Sugoman. Izi kawasani ni batajya babura ukuntu babihuza. Kawasani ni bajya babura. Uzi 2025 retire na kuzajya kuri seti. Naza da. Cyangwa bakora ka remix ki wigire. Waga sponsoring kandi. Cyangwa ito gafata. Mbani tuya tuvuga ibintu biri seri industry zandi zitezwe imbere n'ibishorije by'ibibosi redi nkamwe urumva. Manura nk'icumi ry'amadolari bakore remix hariya. Tenke. Ese kuri kumutero. Ari munsi yayo nga. Urumva se bidake mutse rega ngenzi revo y'umufuka we. Ngenzi revo y'umufuka we. Nagiye kujya kubaza. Uvuze ko Kenisa ari umuntu umujyana vibe nziza kuri site nyine. Yo murahuza. Kugeza ubu ngo ne muntu avuga ati muhanzi wose nakoranye Kenisa niwe mbona byakunda tukakora n'indi mishinga myinshi. Ah, je kwako ndu mu artist kandi najya ni limita. Urumva yewa buretse ko Kenny Soul nyine apart ya music nene n'umuntu bari inshuti yange twize ku kigo kimwe twa nyine twurumva twamenyanye muri internet twese twa muri internet so urumva nyine we ari ubundi bushuti bwihariye babu hari buri ku ruhande rwanje nawe nyine nk'umusani so rero kwa ko ngiye nkora music nka business kandi ngomba kuyikora umusani wese kabisa njye we legit turahuza nta kintu na kimwe cyambuza guhuza nawe amase ku ruhande rw'aba video vixen msigaye byoroha cyane kubona aba video vixen kuko yaho kera twagira binyumvire ko bati ndajyamo mama nambona cyangwa niba nyoka kubuza ubu ngubu bimeze bite urumva umu video vixen biterwa wenda na mentality wabo hari gihe usanga iwabo babikasa hari gihe usanga iwabo babyoroshya ariko cyane cyane buri iyo wakoresheje umwana ufite imyaka 18 mu ndirimbo yawe buri self ni wawo ni yawuzwa Uri safe byo bitwenge byacu bibitsa amabanga utagira ngo dusetse gutyo gusa. Twese cyirimo kuvuga kuri besto na best friends njye nashaka kukubaza wakwemerera girlfriend wawe kwagira um best friend w'umugabo. Njyewe? Nago zarya. Nago byakunda. Reka. Ubasa mufite gahunda ati ntago namureka. Ishtiyaje. Ngo nyine bakomezanya bakajya kumenya kandi. Urumva nk'ibintu buri kumbwira. Urumva nk'ibintu buri kumbwira. Ni kumva ubu tuta dukomburana nawe. Ni kumva ubu nahita nkwandikira questionnaire ya yego cyangwa wowe. Ibibazo mbise mbibona byose bitanu byo guhita nkubaza. Nagatongaho rero track yawe na Kenisa. Nabonye abantu bayakiriye neza byatari binatuma mbona urimo gukora cyane from the previous like 4 tracks kabisa wakoze it was back to back nago guhagarara uri kubona n'umusaruro uza nko kurimo gushyiramo imbaraga no kuvuga ngo rero ngewe ikintu cy'ambere ubu ngubu umanze ha maso nk'umu artiste urumva twege aba artiste twa dufite ikibazo cyuko sometimes ari giye umuntu abafite indirimbo nyinshi cyane muri studio kuburyo hari ukuntu nyine abantu bahano bamaze gusettinga industry yuko nyine ujya kubona ukabona asohoye indirimbo imwe nyuma y'amezi ane nyine akahita yikorera video nini akanyine akamekinga ashobora ko ari yo big project afite muri uwo mwaka kandi ibyo bintu nyine ngiye ku giti cyanjye numvise ko atari yo system nagomba gukomeza gukorera muri iyo system kuko ngiye urumva nko muri studio ngo ubwo nshobora kuba mfite nk'indirimbo ijana ntarasohora si byo for example so rero izo ndirimbo uko nkomeza kugenda zitinze ya meza ni mfata mvuga ati wenda ngiye gutegura ngo big project aba ariyo nsohora rimwe ari ukuntu bibangamira izindi project mfite muri studio zikaba zanasaziramo so niyo mpamvu uzajya kubona ukabona gutya nsohoye na album ukabona nsohoye EP so rero njye numva ko
umusaruro w'imiziki nta nubwo ari n'umusaruro bituzako kanya yeah. N'umusaruro nyine ubugomba kuza mu gihe gikwiye kandi mu gihe nyine n'umusaruro usabwa gukorerwa tu umusaruro legit muri music n'umusaruro nyine usabwa of course umusaruro wo kubaho urawubona ariko umusaruro wo kuvuga ngo nyine izi income ziri legit cyangwa se ziri enough za handling ibintu byose nko artist ushaka kuba ukeneye muri daily life ibyo ni ibintu ubanza kubanza ku grindingira nyo kabicira inzira tu muri iyo miziki yawe ukora kandi cyane cyane nkanye nk'umwe artist ntekereza ko nyine gusora indirimbo nyinshi hari ukuntu nyine wowe bishora nyine gutuma abandi bantu nyine babona n'ubundi bushobozi batagukekagamo urumva iyo ugiye gusora indirimbo imwe ari single ushobora gucuza ingoma ngo ugiye gusora amapiano afrobeat trap sibyo ariko iyo ugiye gusora album ushobora gusora album iriho izo type zose iziyo miziki yose wowe wifuza gusohora amapiano R&B reggae trap every shit nyine yose ushaka gushyira kuri album yawe ukaba wayisohora so rero njye nicyo kintu njye numva ko nyine ari cyo kintu njye nkwiye gukora nyine mbere yuko navuga ngo wenda ngiye kubona ngo umusaruro n'ibiki ndabizi ko uba ugomba kuzaza nyuma ariko narabanje gukora nyine music nkayiharira time nkaba nakora buri style yose niyumvamo nkigeragezamo ya kuko usanga ibintu byo gukora indirimbo imwe wayigize big project cyane hari ukuntu bilimita indi miryango ushobora kwereka abandi bantu ko nyine ushobora gukora ibyo bintu muri iyo mpano uyifite tu ko hari nk'abantu bashobora kuba bavuga ati bariya ni abatepe ba afrobeat gusa you understand kandi ngende umu artiste ntabwo ariyo ushobora nshaka kwibonamo ndashaka ko umuntu uzajya mbona azajya avuga ati uriya ni umu artiste ashobora kuririmba everything nicyo kintu mba nshaka kabisa numva ari fresh cyane mbere yuko tugana ku musozo ndashaka kukubaza tugiye kuri izi scene ziri muri videos ariko gato mbere yuko tuvuga kuri video wari ukomoje ku bintu by'amatype nyine y'injyana n'iki n'iki niye na afro gakoni iyingiyi rero iyingiyi ni afro fusion ntabwo ari afro gako njye numva ko ari afro fusion kuko iyo umuntu avuze afro fusion nyine ni afrobeat ariko ibi fusinze n'ikindi kintu so rero njye nahita afro fusion wenda ifyuzinze na gakondo njye ni ku giti cyanjye we ni ku giti cye ni fusion ariko muri izo fusion nyinshi umuntu ashobora gukora afro pop akaba fusinze afrobeat na pop umuntu agakora afro gako akaba yafusinze afrobeat na gakondo afro trap akaba fusinze afrobeat na trap ukuntu Brenda ari kukureba uriya ni ambasaderi wa afro gako hano niyo mpamvu ashaka kuvuga uti iyi ni afro gako kabisa njyewe gutyo mbitekereza ntabwo ukirimo mentality ahubwo ikintu niza hano ni uko bishoboka ko yaba ari afrobeat fusinzemo n'ikindi kintu nize muri aka kanya ubundi baba batubwiye ko ari afro gako aricyo kintu bavumbuye n'ubundi bavuze afro gako ni uko bafashe afrobeat bakayifyuzinga na gakondo wenda bashobora kuvuga ati wenda ibyo bintu twafyuzinze twabyise gutya you understand twafashe afrobeat tuyifyuzinga na gakondo tuyita afro gako ibyo ngibyo byo birumvikana cyane moya nice arimo nkubaza ni tugiye kuri video rero niye scene yabagoye cyane kuyikora kurusha izindi muri video scene yatugoye rero ni imwe yo twakoze ahantu hanyuma twari turi ku bintu by'amamoto hari ahantu byaratugoye tuko kurumva ziriya moto uko wazibonye zipanze kuri yasi ko zari ziparitse ukundi kuntu byadusabye kuzifata nyine urumva ni nka moto 15 kuzifata ukazishyira ahantu nyine urumva nyine byari bisaze byari bigoranye cyane iyo urumva iyo niyo yatugoye ariko izindi zose ngira ngo wabibonye ko byari byoroshye hambere twari turi hanze muri nature ahandi twari turi kuri kontwari mo imbere ahandi turi mu kibuga cya volleyball iriya ya nyuma rero niyo navuga ko yagoranye kubera ko twari turi muri nuza muri garage kandi tugomba gufata ibintu bimwe na bimwe tukabideplasa tukaba nyine twabikura byari biri tukabishyira ahandi hantu ni nayo favorite scene yawe njyewe favorite scene yanjye rero ni imwe muri nuza imwe muri volleyball yo muri kibuga cya volleyball yagoranye n'iriya iriya y'amamoto wenda bayidusubirizaho gatoya wari umaze kuyivugaho y'amamoto bari bayerekanye urumva iyo byasabye nyine urabona ko hari bwari bwanije amalighting urumva nyine hatazamo different vibe noneho iyo ukunda kurusha izindi
niri ya wa yindi waruvuze yo muri mu kibuga cyavure muri izi seti zose se iyo wa creatings mu bitekerezo byawe I mean ari wowe wa creatings ni nawe nkubeshye ni fresh ariko kuvugisha kuri ibyo ngenda gakunze ni fresh kuvugisha kuri so ngenda umva ari byo twavuga kuri track asigaye twayisubizamo abantu bakayumva cyo koza ikintu natekereje ni location wenda location iyo location twakoresheje ni location imwe kandi na nagiye gukorera ndakunda bita ku mukoloji ku mukoloji hano za muhazi ndanjije ma proposal faizo turagenda twakora video imeze kuriye naho ubundi ku bintu bijyanye na script nibiki moto mwazi ku inama zijyana yo cyaza ari ziri moto zari ziri yo nahantu hari buri kintu cyose wabonye muri iriya video usibye twebwe nyine n'abantu twa twajya ko umuko ni side za Rwamagana cyo Rwamagana ugakomeza ya kabuga kamusha kabisa ni muri ziya hode ni ukatira kuri left side left side ikibuga cya vore hari na piscine hari na piscine hari na ubundi habona okay ni fresh ubundi kera abanyamakuru ba kera basabwaga kuba baza amakaritsiye menshi mu gihugu wigize ubirealizing ibyo bintu ho hata abantu bari iyo ngiyo kumbuga ngari hura turabashuje cyane namwe kandi muri uzamutse ugara mu bwe tizo karite hano ni buryohe eh so akaritsiye nimwe rero ushaka gusuhuza yeta buri buryohe ni umunyamakuru mushya ariko wabikunze kuva kera yarangiye gusaza nata ndahanga bagahita gukubita amakaritsiye nka Imana nanjye buryo kabisa burana namubonaga kera turabafite ku isoko ari ya MCY MTN turabapeti kabisa byatu yahozeho buryo yahozeho kabisa so kama twakushimira cyane all the best track ndabiza abantu bayikunze kandi bazakomeza kuyikunda of course hano ni mu rugo nugira indi project ni karibu kabisa big up on yourself asante man bless up DJ Mo the creative track to you the choice live